Aho kuranga gufata telefone ukakupira telefone nk'aho ari amamega yawe wanguriye, kubera izihe mpamvu? Tuzi icyo nari nguhamagariye, ntuzi iki? Urambwira ngo tukivuga ngo kubera ko ngo warasaze, uri umusazi. Aha unsetse kandi usitanga nkaza. None se wowe wari kuja kwinjira mu by'abashuti ushaka kuduteranya? Nije wakuzaniye inshuti zanje kwizeye, aho utangira kuzaza unca inyuma, ukaza ugenda ubahamagara kinyume nyume, contraire nuko njyewe nabakuzaniye. Kandi njyewe nari nakubwiye ngo twese tuzaza tuza. Yego, njyewe kuri njyewe nta kibazo. Noneho urangije ukaza utangira guhamagara umwe umwe kandi utazi kuko twebwe ubwacu turaziranye. Ntawe uzi uhisha undi, uzi usohoka undi yaguhamagara gutya ukamubabwira ati: "Emeje ndagiye, kanaka arampamagaye." Uko sinabikubwiye imbere ya Immaculée ati kujya uza umuhamagara akambwira ngo uramuhamagara, akabwira Aline, Aline wamuhamagara, Aline akatubwira, nanjye wampamagara nanjye nkababwira. None aya makosa uko ari kugira ngo woteranye inshuti zibanye imyaka n'imyakura, nawe w'ejo mbona ari ejo bundi. Ngo dushobora kuduteranya, nibyo nari nkubwiye. Hama ukambwira ngo wasibije inomero, wasibije warazisibye gute? Warangiza ukaza umwandikira. Uba ushaka kumpindura umusazi cyangwa? None ga ibyo cyane si byo nari ngushakiye. Gahunda nakubwiye y'ikibazo cy'inda imeze gute, ko wagiye ngo uraceceka kandi nakubwiye ngo nta mpamvu yo kubyara? Bimeze gute? Byifashe gute? Umbwire usubize. Uyu munsi turi kuwa kane. Umbwire gahunda y'iki kibazo cy'inda, tumenye uko tubyiga. Kandi nimba ucecetse ugakomeza ugaceceka, ku cyumweru nzaza aho ngaho Kasarani, nzaza gusengera mu rusengero rwawe. Nindangiza kuhasengera tuzavugana macho kwa macho, turi twenyine gutya tuganire. Aho nunanirwa no kuza gusenga ku cyumweru, nzabaza mu wawe, nzaza twicare n'umugore n'abana nawe mu nzu. Mfite ubuhamya muri telefone yanjye, wa munsi tuba tunaganira nari kurikodinga byose, mfite ubuhamya. Nzaza tubikemure kuko ngewe ntacyo ntinya. Umugabo wawe twaratandukanye n'ubundi ntanyishyurira inzu, ntantungiye abana, ntangaburira, ntanyambika, twaratandukanye. Ubu nije se w'abana, nije nyina w'abana. Singiye gufata charge y'indi mizigo ndashoboye. Narakubwiye ko iyo nda n'abo mfite barananiye, rero singiye kwiyongeza ibindi biyengo hejuru y'ibindi. None ga ufate ibi bintu mpankubwira ubishyire mu ngiro. Ku cyumweru nutabitatu uyu munsi ngo umbwire ngo dore uko twaganiriye ni uku n'uku n'uku, ni akazi kawe. Jewe ku cyumweru nzaza tubirangirize mu wawe, kandi nzahamagara n'abapasiteri musengana, mbabwire ati: "Jewe gafite ikibazo cy'uyu mupasiteri wanyu yanteye inda nubwo twatandukanye n'umugabo wanjye. Jewe sinkeneye kubyara, namfashe amafaranga tuyikuremo." Uzabihakanira hehe? Mfite ubuhamya bw'ibintu byose, bw'ibiganiro twakoranye, ibintu byose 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 byose. None ga ubitekerezeho nk'umugabo ufite ubwenge, uciye ubwenge, ubitekerezeho uze kumbwira. Urakoze, ngaho ugura ibihe byiza n'umunsi mwiza.